Iyi ni Intumwa y'Agakiza TV online, tukaba tuguha ikaze mu biganiro byose dushyiraho. Uyu munsi tukaba tukuzaniye ijambo ry'Imana, nkuko menyereye yuko Intumwa y'Agakiza TV online tubagezaho ijambo ry'Imana, tukabagezaho ubuhamya ndetse tukabagezaho n'imyidagaduro nyobokamana. Uyu munsi tubazaniye ijambo ry'Imana rero, ngiye basuhuza nitwa Ndarisabamungu Paul Clement. Reka rero dukomeze tubande tunakurikira ijambo ry'Imana. Uyu munsi twabazaniye umuvugabutumwa, tubashishikariza kugira ngo mukurikire ijambo ry'Imana twabateguye kuri uyu munsi. Abari muri Amerika, abari mu Burayi, abari muri Aziya, abari muri Oceania, abari mu birwa bya Madagascar n'ibindi birwa bitandukanye, mwumva ikinyarwanda, abarundi, abanyarwanda, muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, namwe mwese mwumva ikinyarwanda, tubaha ikaze kuri iyi TV aho mukurikirana ijambo ry'Imana. Reka rero umukozi w'Imana tumuha akanya maze atugeze ijambo ry'Imana duteguriye. Ariko mbere yuko tumuha akanya, nimukore subscribe, nimukore share, nimukande kuri ako kazogera kugira ngo video zose tuzadushyiraho muzajye muzibona, zibafashe kandi zirushe kubegereza Imana. Imana ibaho umugisha mwese mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ikaze mukozi w'Imana. Murakoze cyane, manje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Mazina yanjye nitwa Twizerimana Pascal, abandi umukozi w'Imana. Imana yatoranije kuri uyu munsi kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana ku Ntumwa y'Agakiza TV. Mbere ya byose reka tubanze dusenge mbere kugira ngo dutangire ijambo ry'Imana. Mana, turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye uyu munsi w'umunezero duhaye, tugushimiye neza yawe watugiriye, tugushimiye ko wadutoranije kuri uyu munsi kugira ngo tubashe kwamamaza izina ryawe. Turasabye kugira ngo Mwuka Wera abe ari udushigikira, neza yawe ibe kuri twe, iri jambo tugiye kuvuga he kuba ari twe tugaragara, ahubwo ugaragare muri twe, kandi ijambo rye ritubere impamba n'urwego bizatugezeho mu ijuru. Urakoze kudushigikiye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana, igice cya 9. Turasoma duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Kadusome mu izina rya Yesu. Mutwe amagambo uravuga ngo Yesu akiza uwavutse ari impumyi. Akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi, abigishwa baramubaza bati, mwigisha, ninde wakoze icyaha, ni uyu cyangwa ni ababyeyi be, ko yavutse ari impumyi? Yesu arabasubiza ati, uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Murongo wa 4 aravuga ngo, nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye akiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ndi umucyo w'isi, amen. Tujye kuganira ku ijambo ry'Imana. Nahaye umutwe w'amagambo uvuga ngo akabando k'iminsi umuntu agaca akibona. Haleluya. Umuntu aca akabando k'iminsi yakibona, biravuga ngo hakibona niho umuntu akora, hakibona abantu barasenga, hakibona abantu barakora, hakibona abantu bakora imirimo yabo, kuko iyo bumaje kwira nta mirimo nta n'imigambi, byose biba bihagaze kuko umwijima ubuje. Mane tugirire neza. Ndashaka kubabwirira ijambo bene data, mbabwira yuko dukwiriye kwiteganyiriza tugakora tugifite uburyo, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo uwabyawe n'umuntu arama igihe gitoya. Bivuze ngo mu gihe Imana iguhaye ukwiriye kugikoresha neza, kuko igihe tumara ku isi kiba ari gitoya. Ndabihuza n'igihe tuba dufite iyo umubyeyi atwite, iyo afite umwana mu nda, amezi 7 yashize, umwana aricurika. Biba bivuze iki? Bivuze ngo ni igihe kibimutegetse. Ntabwo umwana byibwira, ariko kubera igihe kidukontorora muri iyi si, umwana aracurama akareba hasi, bavuga ngo ari kwitegura amezi 2 agiye kongerwaho kugira ngo abashe gusohoka. Amezi 9 yageze, umwana ntawe ubimubwiye ko asohoka, arasohoka. Yamara gusohoka akagera ku isi, kubera cyagiye turimo kuvuga. Imana itugirire neza. Rero birakwiriye iri jambo Yesu yararivuze, arangije aravuga ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye akiri ku manywa, kuko abigishwa be bari bamubajije, baramubaza ngo mbese tubwire mwigisha, uyu niwe wakoze icyaha cyangwa se n'ababyeyi be?
Yesu arangije arababwira ngo uyu se wakoze icyaha ndetse nta nubwo ari ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Ijambo nagambiriye cyane kuri uyu munsi kugira ngo tuvugeho ni iri jambo yavuze ku murongo wa 4 rivuga ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa butarira. Imana itugirire neza. Bivuze ngo mu gihe dufite dukwiriye kugikoresha neza kugira ngo tubashe kuzava mu isi, ariko tuzahave twanditse amateka meza bitewe nuko twakoresheje igihe cyacu. Imana itugirire neza. Iyo dusomye Bibiliya mu gitabo cya 2 cy'Abami ritwereka ingero z'umuntu wakoze urugero rw'umuntu wakoze neza, umugabo witwa Hezekiya. Hezekiya yakoresheje igihe cye akimara kwima kigera ku bwami agisimbura ise witwa Ahazi. Yakoresheje igihe cye neza. Yasanze Abisiraheli bari baragomeye Uwiteka, sanze Abisiraheli bari barahinduye imigirire y'agakiza, sanga Abisiraheli barivuruguse mu byaha, asanga Abisiraheli baratambiye izindi mana. Arangije akihagera aravuga ngo ntago bikwiriye yuko Uwiteka abantu bamuhindura, abantu bareka kumusenga. Arangije aravuga uko biri kose ngiye kongera nubaka ibicaniro byari byarasenyutse. Mana itugirire neza. Bibiliya itubwira neza yuko mu bami bose babayeho nta mwami womatanye n'Uwiteka cyangwa se wiringiye Uwiteka nk'uyu Hezekiya. Hezekiya arangije icyo yakoze yabwiye Abisiraheli, arababwira ngo yemwe Abisiraheli nimuhindukirire Uwiteka, yemwe Abisiraheli nimugarukire Uwiteka, mwongere mumwumvire mu musenge, mwongere muhindure inzira murimo gucamo, mwongere mugarukire Uwiteka, Uwiteka nawe abagirire neza. Hezekiya arangije iyo mirimo arayikora, ariko turi ku ijambo rivuga ngo akabando k'iminsi ugaca hakibona. Arangije uyu Hezekiya akimara guhindukirira abantu, akimara kubwira abantu ko bakwiriye guhindukira Uwiteka, ngo igihe kiza kugereza kurwara, niko Bibiliya yatubwiye. Amajije kurwara ngo nuko Imana irangije itumye umuhanuzi witwa Yesaya. Yesaya arangije araza ramubwira ngo genda ubwire Hezekiya, umubwira ngo yewe Hezekiya igihe kigiye kugera, ugiye gutanga, none raga iby'inzu yawe kuko igihe cyo kubaho kwawe ku isi kirangiye. Hezekiya arangije yibuka ukuntu yasubije abatambyi ku mirimo. Hezekiya yibuka ukuntu yabanye n'Uwiteka. Hezekiya yibuka ukuntu yasubije abantu ababwira yuko bakwiriye guhindukira Uwiteka. Arangije ngo afata umwanya wo gusenga. Bene data nongere mbabwire ngo umukiranutsi w'Imana yasenze ijuru rirumva. Mukiranutsi w'Imana yasenze gusenga kwe kugera kure cyane. Muririmbye araririmbye aravuga ngo tujye twibuka ko gusenga kwacu kugera kure kandi gutambuka n'inyenyeri. Mana itugirire neza. Uyu Hezekiya arangije Bibiliya iratubwira ngo yerekere ivure. Amaje kwerekera ivure harangije ngo arasenga. Akimara gusenga ngo Yesaya ataragera mu murwa, ataragera iwabo, yumva ijwi ry'Uwiteka riramubwiye ngo yewe Yesaya hindukira kuko numvise gusenga k'umugaragu wanjye. Hindukira usubire kwa Hezekiya umubwire ko kubaho kwe nongereye imyaka 15. Mana itugirire neza. Ariko nta yindi mpamvu nuko Hezekiya akabando k'iminsi yari yaragaciye akibona. Mana itugirire neza. Mana irashaka ko dusenga tugifite igihe. Mana irashaka ko dukora tugifite igihe. Mana irashaka ko turirimba tugifite igihe. Mana irashaka ko dufasha tugifite igihe. Mana ishaka ko tuyikorera igihe kigihari. Mana itugirire neza. Kuko hari igihe cy'umwijima kandi hari igihe cy'umuyobe. Bivuze ngo mu gihe ugifite igihe ukwiriye gukora igihe kikiriho. Imana itugirire neza. Iyo dusomye ijambo ry'Imana muri Matayo mu bice 25 hatubwira umugani w'abakobwa 10. Aba bakobwa 10 Bibiliya atubwira ngo 5 bari abapfu, abandi 5 ari abanyabwenge. Hariko aba bakobwa bose bari bafite igihe cyo gukora, hariko 5 b'abanyabwenge barangije akabando k'iminsi bagaca hakibona. Barangije ngo bishakira amavuta, bakimara kuyashaka hari abandi bakobwa 5 b'abapfu ngo barangije ntibashaka amavuta. Igihe rero ngo kiza kugera bari barategereje umukwe igihe kinini. Igihe kiza kugera ngo urusaku rurangije ruba rwinshi. Barangije kubera ko ijoro ryari rikubye kandi nta kindi gihe bari bafite cyo gushaka amavuta, ngo nuko muri iryo joro ngo humvikana urusaku.
hamaze kumvikana urusaku ngo bumva ngo umukoraje. Akimara kuza ngo abapfu barangije bababwira abanyabwenge ngo muduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu arimo kuzima. Mana itugirire neza. Ariko nta mpamvu yindi yari itumye babasaba, nuko abanyabwenge bari baraciye akabando k'iminsi ikiriho, bari barashatse Imana igihe kikiriho, ariko bigeze mu ijoro hagati nuko umukoraza yinjirana n'abaciye akabando k'iminsi ikiriho. Imana itugirire neza. Bivuze iki? Bivuze ngo mu gihe Imana iguhaye gikoreshe neza, mu gihe Imana iguhaye senga, mu gihe Imana iguhaye ririmba, mu gihe Imana iguhaye yikorere, kuko akabando k'iminsi umuntu agaca hakibona. Imana itugirire neza. Tugiye gusoreraza ku rugero rumwe rw'umuntu n'ubundi kandi waciye akabando k'iminsi yakibona, umuntu witwa Tabita. Uyu Tabita Bibiliya itubwira yuko yari atuye i Yopa, kandi i Yopa aho ngaho ngo yahabaye ngo hari abapfakazi benshi, hariho n'imfubyi. Uyu Tabita ngo igihe kiza kugera ararwara, amaze kurwara ngo ageraho gupfa. Akimara kugeraho gupfa, harangije ngo ariko yakoraga imirimo myiza muri icyo gihugu. Hanyuma agakimara gupfa, imfubyi abapfakazi baraza bose ngo bararira. Bakimara kurira ngo imfubyi ikazi ngo ikavuga ngo njyewe akakenda najanaga ku ishuri ni Tabita wari warakampaye, none dore Tabita arapfuye. Mana itugirire neza. Bapfakazi baraza bafite amagutiya, bafite amashati y'abadodeye, bafite imipira, barangije ngo bararira, baravuga ngo uyu Tabita twazabona hehe umuntu umeze nk'uyu nguyu ko yatugiriraga neza. Barangije kubera ko akabando k'iminsi yari yaragaciye hakibona, rangije ngo Uwiteka ari mu ijuru arabyumva, haravuga ngo byanze bikunze umukiranutsi arapfuye. Rangije ngo nuko atuma kuri Petero rangije araza. Akimara kuhagera ngo asanga bari kurira cyane, arangije ngo arasenga. Akimara gusenga nuko Tabita kubera ya mirimo yakoze kakabando k'iminsi yaciye hakibona, ngo nuko kaba karamurengeye. Tabita arongera arazuka. Imana itugirire neza. Bene data rero nashaka kubabwira yuko bikwiriye ko dukora igihe kikiriho, bikwiriye ko dushaka Imana igihe kikiriho, bikwiriye ko dusenga igihe kikiriho, kuko hari igihe cy'umwijima ariko kandi hari n'igihe cy'umuco. Niba ugifite umuco cyangwa se umuco ukiriho, igihe cyo gukora gihari, igihe cyo gukora ugifite, Imana ikiguhaye ubu buzima ukirimo, koresha igihe cyawe neza kuko hari igihe cy'umwijima kigera. Imana itugirire neza. Nababwiraga kugira ngo mukorere Uwiteka mugifite igihe, kuko umwana w'umuntu arame igihe gito, kandi igihe gito cyuzuye umubabaro. Imana itugirire neza. Haleluya. Imana iturengere kandi Imana itwiteho. Ni ukuvuga ngo rero igihe Imana iguhaye gikoreshe neza, igihe Imana iguhaye gusenga bikoreshe neza, kuko ari cyo gihe Imana ibiguhaye. Imana itugirire neza. Nigeze mbwira abantu ndababwira ngo hari ibihe bitatu abantu bajya babanamo n'Imana, ariko hari igihe umuntu ageramo igihe cyo guceceka kw'Imana. Iyo ugeze mu gihe cyo guceceka kw'Imana, wibwira ko Imana yakuretse, ukibwira ko Imana itakiri kumwe nawe, ukibwira ko Imana yarangije kugukuraho amaboko. Ariko reka nongere nkubwire ngo uyu munsi niyo wakora ukabona iracecetse, uyu munsi niyo wavuga ukumva iracecetse, ariko Imana ntabwo izabura kurengera intore zayo. Icyambere Imana idushakaho ni ukubana nayo neza kandi tugakora ibyo gukiranuka. Icyo Imana idushakaho ni ugukoresha igihe uko kiri. Umuntu umwe niwe wigeze kuvuga, avuga ijambo riri mu Gifaransa, aravuga ngo l'état passé ne viendra jamais. Bivuze ngo igihe cyashize ntabwo kigaruka. Ibyo wanze gukora mu gihe ufite, igihe cyo kiraza kikabitwara. Niba wanze gusenga mu gihe ufite, igihe cyo ntigihagarara. Niba wanze kuririmba mu gihe ufite, igihe cyo ntabwo gihagarare. Bivuze iki? Bivuze ngo igihe Imana iguhaye gikoreshe neza, kuko hari igihe kigera, igihe kirakarangira. Imana itugirire neza. Tugiye gusenga Imana rero, kandi tugiye kuyinginga kugira ngo nawe ufite igihe wakoresheje neza, nawe ufite igihe wakoresheje nabi, wongere uhindukire uvuge ngo uko biri kose, ubwo menye neza ko igihe ndimo ari igihe Imana impaye, nkwiriye kugikoresha neza. Ubwo menye neza yuko Imana ikize kuri isi kugira nkore, nkwiriye gukora ngifite uburyo. Mubwiriza wigeze abivuga, abwira abasore ababwira ngo musore ishimira ubusore bwawe kandi uharanire kugwibuka umuremyi wawe, umukorera igihe cy'ubusore bwawe kikiriho, kuko hari iminsi izagera n'ubu gishobora gukora.
gukora. Imana itugirire neza. Bivuze ngo rero mu gihe Imana iguhaye gikoreshe neza. Mu gihe Imana iguhaye ca akabando k'iminsi, iminsi ikigendwa, iminsi ikiriho kandi iminsi ikigaragara ko ikiriho. Imana itugirire neza. Tugiye gusenga Imana, ariko nongere nkubwire ngo igihe Imana iguhaye gikoreshe neza. Imana itugirire neza. Reka dusenga Imana rero, ariko nawe wibuka hari igihe wakoresheje nabi, wongere wigarure uvuge ngo mu gihe gito Imana impaye reka ngikoreshemo neza, nanjye igihe nicyagera Imana izampembe. Mana turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe. Uri ibyiringiro byacu, uri agakiza kacu. Turagushimiye ku mugambi wawe ari mwiza kuri twebwe. Niwe waturemye kandi uratuzi. Ariko Uwiteka Imana icyatumye uturema kwari kugira ngo muri iyi si tugukorere kandi tukunezeze. Mana turasenze kugira ngo uduhe kuzirikana igihe uduhaye, uturinde gutakaza igihe, ahubwo utwambike imbaraga, duhe gukora mu gihe nk'iki. Kuko mu gihe cy'umwijima ntago abantu bakora, ariko mu gihe cy'umucyo uduhaye Imana, uduhe gusenga, uduhe kuririmba, uduhe gukora byinshi Imana bishimwa nawe. Urakoze kuri kumwe natwe kandi urakoze kubidushoboje, mu izina ryawe ryera Yesu, amen.